Uyu munsi umutumirwa wacu ni nyiricyubahiro Mgr Philippe Rukamba, umushumba wa diocese ya Butare, akaba na president w'inama y'abepiskopi gatulika mu Rwanda. Mgr, tubahaye ikaze muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Ndagira ngo mugutangira mutangire mutwibwira ku buryo burambuye mu byukuri nyiricyubahiro Mgr Philippe Rukamba ni muntu ki. Navutse nk'abandi bantu ku itariki ya 26 z'ukwa gatanu 1948, mvuka ku babyeyi b'abakristu, mvuka no mu muryango w'abakristu no kwa basokuru b'abakristu bakomeye. Ndagenda ndiga, niga primeri, niga secondaire mu iseminari, hanyuma nkomeza mu iseminari nkuru mba padiri ku itariki ya 26 muri 1974. Nabanje kuba gatoya muri paruwasi ya Kibungo, mpamara nk'amezi 6 banyohereza mu iseminari, maze nk'imyaka 2 nigisha n'umwaka n'igicurebye. Ndagenda njya kwiga i Roma, niga ibintu bya bita patrologie, ni ukuvuga abakurambere ba Kiliziya, harimo amakuru ko babayeho, ibyo banditse. Hanyuma ndagaruka, ngarutse nsubira mu iseminari ntoya y'Izaza, mabera mukuru nk'imyaka 8. Hanyuma cyane ndangiza cyari igihe kibi, 1990, niho hatangiye kuba ibibazo bikomeye, bafunga barimu, bafunga abanyeshuri mu gihe cy'ibyitso, bavugaga ko ari ibyitso. Hanyuma mba mu iseminari i Kabgayi, mpavuye umwaka umwe, mpavuye mara nk'indi myaka 5 muri paruwasi ya Kibungo, ndi padiri mukuru waho. Hanyuma Musenyeri i Butare, ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa 4 muri 1997, akaba ariho ndi kugeza ubu ngubu. Ubwo mwavukiye hehe? Navukiye Izaza. Urebye Izaza niho hari iwacu hakora, ariko icyo gihe data yakoraga i Rwinkwavu, niho navukiye. Muravutse. Mu by'ukuri ubuzima bwari bumeze bute mu muryango mukura, mwakuze mute? Ubuzima bwari ubuzima bwiza busanzwe. Data nk'uko nabivugaga yakoreraga u Rwanda za muyongeyo za Rwinkwavu muri za mine, ariko akorera akorana n'abazungu, akorana n'abanyarwanda. Umukecuru wanjye yari umuntu rusanzwe. Data yari yarize ndetse ajya mu iseminari, hanyuma arataha. Umukecuru wanjye yari umuntu usanzwe, wize utarize, wenda kera batangiye kwiga nk'abo ngabo bamwe babigishaga ibyapa, yari yarize kwandika ibyapa, nyuma nabyo arabyibagirwa. Ariko uyu nguyu umukecuru mwiza, witaga ku rugo rwe, witaga ku bana, witaga twari urugo rusanzwe rwiza. Navuga ko mu bwana bwanjye nabayeho neza mu rugo, ntagira icyo ntekereza nk'abandi bana bose bagize Imana bakavukira mu rugo rwiza. Ikintu cyari gikomeye ni ugutuma birumvikana twiga dukora imirimo yacu. Ababyeyi icyo gihe bari abantu bashaka ko umwana akora ibyo agomba gukora, bamutegetse, barabyica. Icyo gihe barabakubitaga, urumva kurangara ku bantu b'abahungu byari binoroshye, bakubwiraga kujya kuvoma ukagenda, wabona aho abandi batera umupira ugahagarara ugatinda, bakabikubaza. Hanyuma ikindi undi muntu ukomeye cyane wamfashije mu buzima bwanjye, nagize imana zo kumenya ba sogokuru bombi, ubyara mama n'ubyara data. Ariko sogokuru ubyara data niwe twabanye, kuko yari atuye hafi y'iwacu ntangiye gukura. Yari umuntu waruzi ibintu byinshi,
wakundaga no kuganira ni nawe namenye amateka yose y'umuryango ayiwacu yari mu bakristo ba mbere babiyongiyo biriya izaza ambwira uko abapadiri baje uko byaje mbese yari umuntu ukunda kuganira no gufasha abana kumva ibuzima icyari cyo nawe n'umuntu wamfashije cyane n'umuntu mfite uko twabanye nk'umwana na sekuru umwigisha utuntu twinshi wumva wicaraho akakubwira ibya kera ukumva ari na byiza uko abana barabikunda. Hanyuma muri 74 nibwo mwahawe ubupadiri nk'uko wari umaze kubigarukaho, byaje bikurikira urugendo mwari mumazemo mwiga, mwarafashe icyemezo cyo kwiha Imana. Mu by'ukuri ni iki cyatumye mufata icyemezo cyo kwiha Imana? Icyemezo cyo kwiha Imana kiva mu bintu byinshi. Umuntu yatangiye gutekereza akareba nkeka yuko icyemezo cyo kwimana iwanjye cyavuye muri uwo muryango navutsemo, wari umuryango mwiza w'abakristu. Ndetse nari mfite data wacu umusenyeri wa mbere w'umunyarwanda yabaye mfite imyaka 4 Mgr Aloys Bigirumwami. Icyo ni icyambere, ariko kwiha Imana iteka ni ibintu bya buri muntu, ni buri muntu uyihitiramo. Ntabwo umuryango wawe uguhitiramo, wenda uragufasha nk'uko abandi n'abandi bagize Imana zo kugira umuryango muzima cyangwa ahandi ababyeyi bawe bagufasha. Ikintu rero cyatumye niyemeza kwiha Imana, kera twarasomaga cyane ibitabo. Urebye ikintu nibuka mu mutwe wanjye cyambajije mu mutima wanjye ikibazo gikomeye, ni ukumbwira ngo uzaberaho nde, uzaberaho iki? Ni igitabo nasomye cy'umuntu witwa Albert Camus cyitwa La Peste. Muri icyo gitabo berekanaga umuntu wogewe numvaga dusa byitenyo witwa Taru wemeye kubaho aberaho abandi. Cyari ikibazo gikomeye bwari ubwa mbere. Urabona twebwe twiga twari twaragize Imana zo kwiga igihe abandi banyarwanda benshi batigaga, waruzi yuko uzabona akazi, waruzi yuko uzabaho neza, mbese kigiye washoboraga kuba padiri cyangwa ntubewe urabona mu iseminari. Noneho nta kibazo umuntu yabaga afite ikindi uretse icyo kintu cyo kuvuga ati noneho ngomba kwiyemeza nzanyura mu yihe nzira. Aho ngaho rero niho mvuga nk'icyo gitabo giye cyambereye igitabo gikomeye cyatumye nibaza aho nganisha ubuzima bwanjye, bituma numva nzabaho ngomba gukorera abandi. Ubwa mbere ndetse numvaga nshobora kuba muganga, numvaga nshobora kuba umwarimu, numvaga nshobora kuba padiri, hanyuma buhoro buhoro bigenda bigana ku padiri. Ufata icyo cyemezo kakigeza ku babyeyi, nibyo bari ababyeyi b'abakristo ndetse no mu muryango wanyu mwari mufitemo umusenyeri wa mbere w'umunyarwanda, ababyeyi bawe babyakire bate? Nk'ababyeyi babifuza kubona umwuzukuru, babifuza kubona umuryango ukomeza kwaguka. Umva ababyeyi babyakiriye neza, ndetse navuga ko babyakiriye neza cyane. Ntabwo ari je wa mbere wari washatse kwiyegurira Imana muri uwo muryango. Nari mfite n'abandi bacu bandi nk'ababikira, hari umubikira wari Masenge, hari umufurere wari data wacu, babyakiriye neza. Ababyeyi nta n'ikibazo rwose bigeze bambwira, basa n'abavuga bati wowe urajya hehe, itonde, tukeneye umwuzukuru. Nta babyakiriye neza cyane ku buryo nakomeje nta kibazo mfite. Mva mu iseminari niho yanjya mu nkuru.